ipfunwa ryari rihari nibemwaro byinshi bitewe nuko guhera mu gitondo wiriwe ku murenge witeguye ibintu bimaranye iminsi none utashye udasezeranye byari biteye ipfunwa cyane icyifuzo cyanjye umuyobozi wabikoze arahari cya mbere agomba murakoze amazina nitwa Nzindukiyimana Jeremy nkone mu murenge wa Mbazi kagari ka Rugango mu mudugudu wa Gahanga ikibazo cyanjye giteye gutya nari ndi ku rutonde rw'abagomba gusezerana mu mategeko ku itariki 30 z'ukwa karindwi 2020 nujuje ibisabwa nari navuye mu mudugudu ibisabwa ndabyuzuza njya mu kagari ibisabwa ndabyuzuza ngera ku murenge ndabyuzuza bamanika ukwezi kose ku murenge ubwo nditegura ngenda ku itariki 30 ngiye gutera igikumwe nagezeyo mbere ntabwo nakererewe n'igihe wa mbere wageze turindira executive yari atari yitegura turi muri sale tujyana na etat civile duhereza urupapuro rw'ibyo tugomba kuvuga turi kurahira turarusoma ibyo birarangira executive abaraje mu kwinjira kwa executive yazanye urupapuro arufite mu ntoki ruriho umwirondoro wanjye arambwira ati ni wowe witwa Nzindukiyimana Jeremy mbwira ni jyewe arongera abaza undi mushiki wanjye twari twajyanye yamerekeje niwe witwa Twizeyimana Mariette ni njyewe uyu ni musaza wawe ni musaza wawe wanjye none ntamwe mwaje gutera igikumwe ndavuze ngo musohoke hano mwabicanye ariko mbere yaho narajya kuri ako kantu yabanje kunsaba gukuramo agapfukamunwa mbanza gutinya ndibaza kuki ari kubinsaba ndi mu ruhame kandi bitemewe arongera bisubiramo kuramo ngakuramo ati ndavuze musohoke mwabicanye ubwo rero namwe mwaje gutera igikumwe ntushobora gukora kuri ridarapo ry'igihugu musohoke hanze murasiga mwicanye namwe ngo muje gutera igikumwe ubwo abaradusohoye mu bandi n'abari bamerekeje araba mugende mwicaye kuri iriya ntebe ntabwo mbasezeranya icyabiteye rero nacyo ndaje ngisobanure kudusohora ni ukuvuga ngo mu ijoro ryo kuwa gatatu bucya ndi butere igikumwe naje mvuye mu mujyi mvuye kwitegura nzananiwe nageze mu rugo nka 2:30 ndaryama maze kuryama njya kumva numva hanze induru ziri kuvuga abantu bari gusakuza biranyobera ndavuga reka mbyuke njye kureba ibyo ngibyo ndasohoka sanga mushiki wanjye ariwe Mariette ari kurwana n'umugabo we bita Sibo Rugira kuko turaturanye kuva mu rugo ujyayo nka 10 ndagenda sanga bari kurwana abaturage bahari byabayobeye babuze uko babyifatamo ndabaza se ko muri kurwana nasoni mufite kuba muri kurwana kuri uyu munsi muzi ejo aho tuzabyuka tujya nsanga bari gupfa urufunguzo mbabajije icyo bapfa ndavuga ni rero nimba mupfa urufunguzo niserire ndemera kuyigura ariko amahoro ahinde mutange amahoro ibyo byose barabyanga umugabo akagenda amukubita mwirukankana aho ugiye kumukubitira nkamusangayo nkamufata akagenda kubita abaturage hari abo yakubise inkoni hari abo yateye imigeri kugeza ubwo umugore we amuhungira mu rugo rw'umuturanyi aho bita kwa Ngabo Nziza baramufungirana aragenda mena ibirahure inzu ashaka kuyisenya biranyobera mbona n'ubundi ni imvururu zidasanzwe mfata umwanzuro wo gusohora mushiki wanjye agahita ajya mu rugo naramusohoye kugira ngo batange amahoro mu rugo yari ahungiyemo mbona ibirahure bamaze kubyangiza ndamufata mujyana mu rugo akaba ari naho yaraye akaba ariho yaraye kandi ariho iwabo
imvururu zirarangira ariko akabamo umugabo yateye umugeri n'uwo yakubise inkoni ubwo umugabo rero yabyukiye ku murenge afite urupapuro yahawe n'umutekano na mudugudu ayo makuru bakaba bayahaye umukuru w'umurenge aje kunshinja no kunyicira ubukwe ageze ku murenge umukuru w'umurenge yaramubajije ati si umuntu ni wagukubise ambere imfura aramakanira ambwira ati ntabwo ari jye uyu muntu wamukubise ntabwo ari uyu wankubise ahubwo nakubiswe na muramuwe uyu twahuriye muri iyo mirwano n'abaje gukiza abisobanurira etat civile abisobanurira komanda ku murenge abayobozi bose arabibasobanurira icyakurikiyeho executive yasezeranije abantu bararangira ba saa tatu nawe afata imodoka aza gushaka amakuru kuri tere arahagera asanga abaturage bamubwira uko byagenze kose baramubwira ati uyu mwana ararengana ntiyigeze arwana yaje akiza ahubwo iyo atahaba byari ibibazo nkaho yabyumvise ngo byiburaze agaruke asezeranye yaragarutse kuko hari raundi ya kabiri y'abandi basezerana saa munani araza arambwira ngo ntago nsezeranya ngo we singusezeranya ngo ndasezeranya abana bazima anyaka amafaranga 50,000 ngo byo kuvuza uwo muntu ndamubwira nayo mafaranga sunyaka nayiki ko ntakubise umuntu ko nta kibazo dufitanye n'uwo muntu kuba mukubise ahari akaba ari nawe ari gushinja njye uranshakaho iki wansezeranije nkitahira asezeranya ba kabiri ba saa munani njyewe n'umugeni wanjye aratureka dukomeza gutegereza aba saa munani barataha dukomeza gutegereza bigeza saa kumi n'imwe yatwicaje aho ngaho yanze kudusezeranya turanamubura arigendera tubura icyo dukora natwe turataha umunsi ugenda gutyo ndategereza reba ubu ngubu hashize icyumweru nimba ari ikosa nakoze bari kunkurikirana mu buryo bw'amategeko nkari ryozwa ariko kugeza ubu ngubu nta na kimwe kigeze gikorwa ni muri urwo rwego ndasaba uburenganzira yanyise umwicanyi yasebeje imiryango abavandimwe n'inshuti narahombye yambujije uburenganzira mu mategeko mu butegetsi bwite bwa leta na jambo mfite kubera umukuru w'umurenge ndasaba uburenganzira ndasaba kurenganurwa kandi uwakoze ikosa akaryishyurira nahombye byinshi narabihombye nari nateguye nagombaga kujyana umugeni wanjye ntago byabaye ubu ababyeyi batashye barira abantu birabayobera niyo muri urwo rwego tubatumye ngo tugerereyo mutubarize ibyo tuzira n'uburenganzira dukwiriye nk'abanyarwanda tubwire nyine igihombo nushaka kugishyira mu mafaranga by'ibyo mwari mwateguye kwakiriza abantu murakoze igihombo urumva gutegura ubukwe bisaba bije kandi bije ndende nari niteguye naguze imyenda nakodesheje amamodoka ababyeyi n'abatumirije i Kigali mbategeye inshuti n'abavandimwe ibyo kurya n'ibyo kunywa ikindi kirenzeho nambuye ubumuntu nararenganye yaransebeje ibyo byose bikuwe no mu mafaranga nibyo nari nateguye muri bije nari nakoze y'ubukwe irengaho 800,000 kuzamura ariko noneho n'ubumuntu bwawe n'agaciro kanjye ibyo nabyo bazabirebeho kandi bandenganure icyo nifuza ko ubuyobozi bw'akarere bwamfasha icya mbere nukuza aho ikibazo cyabereye hari abaturage hari ababikoze uwakoze ikosa akarihanirwa mu buryo bukurikije amategeko bakanshaka undi muntu usezeranya kandi uwishe isezerano ryanjye akanandukanya n'umugeni wanjye akanga ko dusezerana nabyo akabyishyura akishyura n'ikintu cyose nari nateguye muri ubwo bukwe bwose
kuko nzongera panga ubundi bukwe mu ndi bushya nongere numira abantu nongere ngure buri kimwe ibyo nibimuhama akabyishyura maze nkabona gusezeranya kandi nabwo bakanshakira undi muntu usezeranya cyangwa se bakanshakira n'ahandi sezeranira nyuma yuko agenzuye agasanga atari we wakubisuriya muntu nkuko wabitubwiye yamusabye imbabazi na mbabazi yigeze ansaba na kimwe yigeze akora usibye yuko ejo yaje mu rugo akasanga mama njye nabyo yigeze ambwira yarambwiye ngo ngwino njye kugusezeranya ngo yaba uyu munsi cyangwa ejo ndamubwira ntabwo bishoboka kunsezeranya uyu munsi cyangwa ejo ntabwo gusezerana ari ugupfa kuza nari nateguye byinshi hari ibyo nahombye bibanza kugomba gusubira mu buryo ni muri urwo rwego byagenze yakubwiye ko impamvu yaje kukubwira ngo ajye kugusezerana nayo yambwiye yazanye n'umuyobozi wo mu karere perezida wa sosiyete sivile kuko ibyo bintu nabyo yari yabyumvise batangira kumbwira uburyo bashobora kuza bagahita bansezeranya ariko ku giti cyanjye ndumva bidashoboka bibanze binyure mu butabera bakemura ibyo bibazo byose uwakoze ikosa arihanirwe ubundi nyuma mbone gusezera ariko executive bafite urundi rwego rumukuriye ugeze icyo kibazo ni ukuvuga ngo uko bimeze aho bimaze kugera usibye perezida wa sosiyete sivile nandikiye meya w'akarere ka Huye musaba kundenganura ndumva ikibazo cyanjye ari aho kigeze meya twaraye tuvuganye ku mugoroba ambwira yuko azaza aho ikibazo cyabereye akagikemura bumvaga harimo akarengane ariko nyuma yo kubikurikirana njye ubwanjye nanabemereye ko iyo serivisi tuzayibaha kandi nabo bagiye kutubwira umunsi bumva biteguye tuzongere guhura kandi iyo serivisi tuyitanga ariko nk'uko twabyumvise byagaragaye ko habayemo koko icyo kibazo cy'umutekano ndetse n'uwo cyari cyabaye mwabonye ko habayemo kudatanga amakuru neza kuko uyu munsi niho hagaragaye uko ikibazo cyagenze birumvikana ko ntabwo byari kugenda nta kibiteye igisigaye ni ugukomeza kuganira ari ubuyobozi n'uriya muryango kugira ngo serivisi itangwe n'ibyo byose ariko icyo nabo babonye ni uko hari ikibazo gikomeye cyagombaga yuko twasohotse tubabaye buri icyo dukora bitewe n'uko hari umuyobozi twaramwumviye kumva ko ariko biri buhinduke tegere ndabwira turataha tudasezeranya mu bandi baturanyi wumvaga nta pfunwe ufite ipfunwe ryarye rihamwaro byinshi bitewe n'uko guhera mu gitondo wiriwe kumuguye ibintu bimaranye iminsi none utashye udase byari biteye nk'icyifuzo cyawe wumva byagenda gute cyane umuyobozi wabikoze arahari cyane agomba gukurikiranwa bazwi impamvu yatumye abikora kandi yarangiza akishyura n'ibyo yangije akadusubiza ibiro kacu yatwara ariko babaye ngo n'umwica nyine sikwiye gusezerana n'umwe nta kukubuza gusezeranya na nawe baraguhemukiye baramemukiye bitewe n'uko bitewe n'amakuru yatanzwe umuntu nanjye ndumva kandi byabaye nanjye ntago ntu cyane amakuru ndayafite kandi bitewe nayo n'umuyobozi yaha ari kuyashima ubwo bwicanyi kumbura abakobwa amakuru mazima ubwo rero ngo ni umwica iyo waza kuba babona ari umwica barabifashe barafashwe akabihanirwa akakuri kuko nta mwicanyi ugenda ngo ahere umusore yatubwiye ibihombo byamubayeho ku giti cye wowe n'ibihe bihombo byaguteye ibihombo birahari urumva ku ruhande rw'umuntu yari yateguye ni cyanjye nari nateguye kwakira abashyitsi amaze gukodesha imyenda ibintu byinshi nyine ku ruhande rwanjye nanjye hari ibihombo bihari waruta cyane cyawe ni ikihe icyatesheje agaciro nk'umuyobozi yakurikiranwa n'ibyo yavuze ko abantu bicanye bigacuka bakareba abo bantu aho bagakurikiranwa yako bishe koko bakabihanirwa ariko byagaragara ko ibyo bintu zahubutse cyatana atanarebye n'akarwa kuko yadusize isi mu bantu cyumva
nimugoroba amaranga mutima mwari mufite yarayahe amutima twari dufite twari duko sinbeke twari tumeze nk'abapfushije twabonye je twari tumeze umuntu ntubicara ntibavuga hinda abantu bari abakigunga ati koko uyu mwana azize iki kintu muhora mwigiki buri gihe bituma abantu bahora babikoma twari twigunze nubwo mba ngo twaryaga ibyari bihari tumubyari bihari tubikoresha ariko abantu ntabari bafite nari ku buryo budasanzwe niyo mpamvu mva mu se ntibishobora ko executive yaba yaribeshye wenda yaratariyo yaribeshye yarafite amakuru atariyo executive yaribeshye ntanziho ntananzi rwose harya yakoze inama tuyijyamo ndanamumenya atwibwira nta bintu niki ahubwo n'urubamuha nawe nkaho yakurikiye neza agahita atugira abantu babagome hari ikibazo musanze mufitanye nta ntacyo dufitanye nk'umubyeyi n'icyo wifuza ko cyane cyo nifuza ndifuza kurenganurwa mwana wanjye akarenganurwa nk'abarenganzira kandi yambitswe isura mbi nta nubwo ari we twahindutse abicanyi kandi umwicanyi muri iki gihugu murabizi rwose umwicanyi iryo jambo nta nubwo ndikunda noneho rero kababaro bona abantu badusebya inzego zo hejuru baranze umuyobozi w'akagari ntiwajya kumubwira uti iki n'iki n'iki reka reka urumva bose ntacyo dupfa n'uw'akagari ntacyo dupfa abayobozi bose bagiye hariya ku murenge wa Mbazi ntabwo batuzi ntaho batuzi tubona mama ariko batavuga ngo uriya muntu atahahagira abavugango b'abanyamahane babishingira ku iki ikintu bavugaga rero ko umuryango w'abanyamahane ibintu biha none se pao nuba batakubwira yarayoboye yari muri resitora inkotanyi amushyize rwose gahunda